Yaceguriye nde? Kenshi yaceguriye nde? Uwiswe B. Uwo bita B. Kakomeza komereza video, avuga ngo aha. Mama. Ibi nibyo mbabwira, nababwiye ngo iki mu kanya musome. Bamura isi ikoti y'ikindi. Soma, soma, mwe muretse soma. Reka ndategereje. So ni ukuvuga ngo mu kanya dutangira nababwiye ngo iki, umusaza yahageze. Reka soma kejoni, soma, reka nisome. Humura isi ikote. Uwo ni Sonia Muyangwa, amusubiza mu magambo agira atya ati: "Ntabwo izanyota kuruta chérie, banza unywe ibinini." Ibinini by'iki? Nta turaza neza, manza unywe ibinini neza. Naho njyewe Muyango ndi self made, ntabwo wandwanya. Aramanuka gato, ari agira ati: Ati "Ntabwo uzanyota kukurusha chérie." Oya, ibyo ni byo umaze gusoma. Ni bya bindi maze gusoma, yego. Ati, Okay, that's why uri kumwe n'umugabo wa Wawe? ex. Mama, uretse gato kamanze nywa amazi. Uri kumwe n'umugabo wa ex wawe se, ndapfa, uretse gato. No, uri kumwe n'umugabo wese. Uri kumwe na ex, umva ngo ari kumwe Uri kumwe ari kumwe n'umugabo wese. Ex niyo yisoma nka ex. Nka si nyine uri kumwe n'umugabo nyine. Ese ni urumva nyine ushaka kwigira ko morali uri high kuri njyewe, so niyo mpamvu uri kumwe n'umugabo wawe se. So umwana arimo aramukomeramo. Niyo mpamvu uri kumwe, aramucyuriye ko yatandukanye na Kimenyi. Yatandukanye imbere y'Abanyarwanda kereka ko yakoze ubukwe, kumbe yirirwa inyuma ajya gutanga umupuri. Niyo mpamvu uri kumwe n'umugabo wawe se. Kamuya utuje twabana kuko uzi Oh, ubwo azi iki? Ubwo uri kumwe n'umugabo wawe se, impamvu yavuze ni ukuri iki? Kenjon, Kenjon, Kenjon. Ndabumva. Bro, story igeze aho iryoshye bari bazi. Bya bintu bavuze byose murabyumvishe. Batandukanye. Mama, erega mama yake na musara mama, erega muya utuje twabana kuko uzi ibyo mbitse. God. Uzi ibyo mbitse, ntiwavuga da nonsense. Umukobwa noneho hano nawe yaje amukubita mu gihorihori. Karabaye noneho. Ibiki se wabiciwe akantu kagenzwa no guteranya gusa, urampemukira n'ubundi ibyo nkora ntiwabikora. Erega bro, hano umuntu arandika ugahita wumva ko ari we wanditse. Bro, hano umuntu arandika ugahita ubona ko ari we. Buriya erega na conversation iravuga. Ahangaha murarenzaho iki? Umusa ndacyategereje, reka ntamu. Dore munsi n'iyo video nihita ijyaho do. Ndaje. Soni yaba ari gukubitisha inyundo isazi. Ntawamusimbura, niba kuki itambaye ijwi riririmba, uretse gato. Na wamusimbura. Ubundi ngiyi chat ya nyayo sasa. Allahu akbar, yaba. Mubwire akantu karenze se. Yego. Soni yahise yohereza umupuri wa Muyanga, ahohereza Muyanga. Kuki? Iyo polisi nkayimanutse, Soni yahise yohereza umupuri Muyanga, yohereza Muyanga umupuri we. Imaze kukwereka bro, imaze kukwereka umupuri wawe, imboro yawe ndagasa, ukabona wayohereje umuntu w'umukire. Ugaruka no kuburana muri chat. Akoze umupuri ndakasa no kukureba mu maso yawe, ndakasa ari mbere yawe, bro. What would you do, bro? Noneho Godfather baza arakubwira hari umuntu muri uwo mwandiko muri kuvuga watujyanye muri RIB ngo tujye kwitaba, ngo twasuye video ziwe ngo z'ubwambure. Bari kugira n'iki n'iki, ari agatirisabo muri toilette. Sinzi niba izo video zibuke. Urabyibuka muyangakane ngo toilette, uriya musore arya n'umwana wande? Aho naritabye muri RIB rwose, njya gusinya ngo ukuntu video zageze muri groupe sha. Umva, uriya hariya wazize ubusa, ukabyara we wazize ubusa. Muyango we macubitana n'icyana cy'igikobwa, ndakizi, iwabo ni Rwamagana. Oya, ntabwo nzi niba ari Umusore ni umusore w'umwana tutavuze, ariko tuzabivuga igihe nikigera. Ariko nyine wasize ubusa tu. Abantu bose mumenye ko uwo bita Kejoni yazize ubusa. Sha, nararenganye pe, njya kwitaba ntazi, sinjya. Urabyibuka wajyana, ariko umuntu ari Muyango, urabyibuka? Sinjya nkora share z'ubwambure bw'abantu. Bakavuga ngo ntabwo ari we, ngo ntabwo ari Muyango, uriya ni Muyango. Uko mwabiketse niko bimeze. N'umwana wa generali. Uwo mwana wa generali. Reba ntuza ngo haye, ariko rero bwa butinganyi bufite ahantu bukomoka, kuko hari ababaryaga threesome. Kari gathreesome. Mwibuke ko banasomanyeho abakobwa. Oya, urabyibuka ubase aba batipe man ba kenshi nibo bajyanye man muri nuza man. Reba. Babajyanye muri RIB, bro, for no reason, my nigga. Reba WhatsApp yawe. What's up? So uriya ninde, man? Man, ariko se nawe ndaza kukubwira tuva ngaha. Okay, nta kibazo. Ni birebire, reba niyo yindi ngo reba niyo ngiyo yindi. Erega ibintu biteye ubwoba, Kigali yabaye Kigali. Reba ubu ngubu nkweretse. Give me a second, where is it? Man, kuki Kejo ari hejuru yanjye? Reka mumanure. Kejo waba ugiye? Kejo waba ugiye? Buswanya ndagasa n'akanya. Kiramutse warebye. Garura Kejo, Kejo ni umwana mwiza, mugarura. Ntabwo namumanure, nashatse kugira ngo mugarure mushyira hasi yawe. Kejo niwe yavugiraga hejuru. Warebye? Hehe? Ongera urebe, man. Uvuga kuri nuza kuri sa? Kuri WhatsApp. Team Sonia ko babaye benshi hasi. Genda gake. Team Muyango, Sonia, Sonia. Man, mutapinge screen, mutapinge Yo, screen. uriya ninde, man? Ndakubwira uraza kumirwa, umuhungu wawe ibintu ari gukora mu mujyi wa Kigali ni agahomamunwa. Uwe nyine, we muhungu. Hey. Abonye video y'umuntu uri kubikorera kuri suka mu marembo. News, bro. Uwe. News. Ariko cyazura mutipe we yanyemeje, ibaze kurongorera umuntu mu marembo ya suka, mu marembo y'akabari. Kinyusi ni kinyusi, man, ndakubwira. Kinyusi nde? Kinyusi ari bakitufite batugira ba kinyusi bangahe? Dukomeze story. Ntabwo navuga cya kigoryo. Dukomeze story. Ntabwo navuga cya kigoryo, rero nigendera. Ntabwo tujyayo. Umva, twagiye hano, urabibona? Wari ukitubwira iyi conversation yarangiye gute? Ye? Iyi ngiyi aha ngaha. Akimara kubona ko bamuhaye amafoto na video yiwe, yahise Bo uwo bita DJ Sonia yohereje Muyango ama video. Muyango ashaka kwigira danger. Ahita amwohereza amafoto ye arimo, urumva, arimo gukoza intoki mu gituba. Reba WhatsApp yawe siko ndi kwandika, ntunsubize. Tipa ni cyumweru ni kwimana. Uzi ibintu Muyango yasubije se? Intoki mu giti. Noneho reka atari kubimpa nusuranusura.